Urasamye. Abaye Sandara uvuze mwa ego. Sandara uriya ni indaya ya dada. Nimurebe. Sandara wowe arakubeshya ngo ni indaya, wowe ntugire. Hatari kabisa, ibintu biba byaragoranye. Ngaho nyumvira ndagacisha. Mbese nabigenza. Agafone wamaye mo make se, bro? Make. Abizi phone zarahendutse na Yahindutse kabisa. 500 uri kuyemera hano. 500 neza cyane akamo 200 wenda ndayemera. iPhone Pro Max kabisa. Ngaho nyumvira mwana, uzi Arimo ko aragabanya. Uri kugabanya aho kongera, ngenda yaguhereza cyangwa 200 uri kuvuga ntago. 200 se, 200 nakubwiraga ni icy'urugi. Ubwo batiri bihagaze miliyoni. Hagaze byonyine amakeya bihagaze ni 5000. Iyo abantu bifite kanafunguka man. Karatoneka, bro. Umva se mwana. Nyine wari usanze turi kuvuga ku nkuru za Sandara. Reba uyu mubabiloni mwana, mwana reba aka kababiloni mwana kari kuzana agafone kagoswe, reba karajanjaguritse. Yagose man. Sikirutwa na ino kuteri imwe. Bro, tuvuze kano ngakushyira. Ngo manze mubwire urukundo agafone nakaranguye ejo nibwo nakaranguye. Cyangwa wakaranguye mu mufuka w'umuntu? Umufuka w'umuntu se aharangaye ntatunga kurama. Cyangwa ugize n'ikindi, buriya hari igihe waba wanateze yewe uzi ko Cyangwa ashobora kuba ari akeza. Cyangwa se kakandi kanjye ahubwo. Ushobora kwihangana. Ariko aka gatelefone ni keza keza. Ni keza mwana, ariko se mwana kumva muri aka gafone kandi araratura muzi Sandara. Kandi ubundi niwe wanjye Sandara, ibintu bya telefone dushaka twanabyibagirwa, ariko Sandara. N'iyi minsi yarambwiye ngo, urukumva se, n'iyi minsi yarambwiye ngo yenda kuza kukureba, nanjye mbifatamo burake. Ejo bundi nakubonye wo mwifunze mwana, ejo bundi. Ntamwifunze se sha, uzira bici man, ejo muri twararyamanye inyibu uduceri. Aza ari umubwire wanjye mwana. Hey, y'all, come look at this. Mbese gute umukobwa n'uwanjye wanjye nkaba mutereta? Ahubwo nanjye byarantunguye. Uriya mukobwa ari indaya man, ni bitch kabisa. Mwana, none se n'uwanjye n'uwawe, none se ubwo turavuga ko ari uwanjye kandi ari uwanjye yarabivuze. Ikibazo ni kimwe kabisa. None tubigenze gute? Singo kabisa. Oya, mva nkubwire. Aya Jewe, Sandara mumumarire. nawe buno man. Mumumarire. Cyangwa mumumarira njye. Uzi impamvu tutabikora gutyo se? Ninde wagiyeho mbere? Wowe wagiyeho mu kwa kangahe? Oya man, njye se niba narakigombye nk'inshuro nka 20. Wagiyeho mu kwa kangahe? Kwa mbere. Njyewe nagiyeho mu kwa 12. Mu kwa 12 noneho njyewe araraza tukararana mwanzu nubatse. Ngaho nyumvira. Singuze ngo ni njye wa mbere. Araba uwanjye. Ejo bundi yaraje imisego arayikusanya, intebe zose arapakiza, ubwo nta kundi nyine. Nyumvira Babiloni ndagazwe njyewe ego na ya nzu nari wubakishije me ubwo wayimba. Cyane, niyo mpamvu ejo bundi yabyanga afite Umurima mama yari yampaye mwana. Gafite utumiliyoni ngo dutatu abwasize utwo miliyoni waba waradukwiye. Hari igitipe ngo ejo bundi ngo nakase Ako kiriya cyana arena. gifite ukuntu cyiza Usanga kikagutesha umuntu man. usanga gihagaze Nari igihe naguze ingorofani yo gutwara imyanda musetse wa mwana. Nikihageze aravuga ati iyi ngorofani ni nziza, ntiza njye gusunikaho nanjye twana. None ubu nayikura hehe? Reka reka, ubu ngubu nanjye uyu munsi nari mfite gahunda yo kujya guhura nacyo nyine. Uri kubona ko nari nanakitwaje. Ego. Nanakitwaje. Kari keza mwa. Ntugakunda umuntu ukennye. Ariko nubwo mbona nanjye urikumva. Nicyo gituma uyu munsi ngomba kumugomora gatatu kose. Ariko n'ubundi dore umwanzuro nafashe. Ubutaha yaraje. Uyu yari yambwiye ngo urikumva ngo ku mafaranga yasaguye ngo manze nkubiteho ibihumbi ngo nawe ujye ku manza uko bimeze. Ibintu bya telefone utabimwaza, ariko ntari ubwo ntari Bifunga amafaranga nk'aho udakora. Ntawe nikigera mparayi uyu mujama adahari uze kungendera. Wasanga mutanze nk'akwemeza. Wajya ugenda ku ruhande. 500 ni icyanjye. Murakoze. Yambwiye ngo urikumva ngo amashimwe ubwo bwabaga garabagaraga. Iki kiriho, akira ujye kunywa akantu. Akantu se? Wowe wayajyana. Uyu nguyu n'ubundi ni umubabiloni, ubwo bamuhaye menshi atuzanira buno. Benshi usanga baguhaye 50,000 50 ku kwezi kwa tanu. Ubwo twahise dukufata mwana. Ayo, uzi ko uri n'umujura. Yambwiye ati mwakire, akira muze kwikarikira namwe kabisa Uduceri tungana gutya dukeya gutya. Ubutumwa aka kantu wakemera ari wowe. Uzi ahantu namusanze? Namusanza muri arena ahagaze n'icyana bifunze. Akora mobile umuntu ashaka yanamureka, ashaka ko hari icyo bamaze. Ya noneho reka dupange kuzahura muri kiriya cyumweru gitaha twese turi kumwe. Duhure nawe twebwe tumujijishe. Duhure, akira Niba rero. ari n'iki cyatanu uyu muniga yamuhaye, wumvise, tuzakijyane tukimutere mu Aka maso. kantu ntabwo ari Wumvise? sawa. Tuzagenda tukimutere mu maso, twebwe tumubwire ngo ibintu byose twavumbuye, wumvise? Kabaye tubishyize ku ruhande. Duhite tumuta mu bigori twese tumukatire. We ikiriho niyahure. Mbese biriya binyashi nibyo wakomeza kureberaho gusa mwa kare? Ikinyashi man. Oya, Nta ngo n'umuntu ntuzabura. zitakurura. Uzabura na kariya kayobe, ntabwo wabura kugakurikira, ariko twanabireka kuko ni benshi. Ariko yarambwiye ngo nimagera kumva. Icyumweru gitaha. Gahunda Icyumweru gitaha ntari y'icyumweru. Hey, y'all, come look at this.